ibihe byiza kuri umuntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uyu no mungu w'abanyarwanda Jesu kizo wabipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore aha ngaha rero mumbona ubu ngubu mpagaze mu karere ka Rutsiro mu murenge wa Mushubati aha mumbona rero nkaba ndimo ndagira ngo ntangire urugendo rwanjye nerekeza iwabo uwitwa Chaste Gahunde mwene Gahunde Atanaze uyu Chaste Gahunde akaba ari interahamwe karundura akaba akurikiranywe ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi ubu ngubu yarahunze ariko kuri uyu munsi nkaba nazerere hano mu murenge wa Mushubati kugira ngo mbashe kuba nabagezaho ibye byose ndetse nka ninjira iwabo mu rugo ngeze kuri kiriziya rero yaho Gahunde Atanaze papa wa Chaste Gahunde yigishirizaga inyuma yaho hari amashuri mama wa Chaste Gahunde nawe yaje guhinduka directrice waho ndetse kugeza n'ubu ngo mama wa Chaste Gahunde wakaba yituriye no mu Rwanda Ubu ngubu rero mbabwira ngeze ku nzu y'uwabona Chaste Gahunde umuhungu wa Gahunde Atanaze nkuko nabibabwiraga rero nagiye nzenguruka ahantu hirya no hino kuyoba bibaho murabizi kugenda ahantu utazi ariko noneho ubu ngubu ndahigereye ndahageze rwose aherutse kuvuga ejo bundi ku mbuga nkoranyambaga nka Twitter avuga ko inzu y'uwabo leta yayisenye yishyize hasi ndetse yuko habaye itongo ariko nahigereye rwose ngira ngo murabona ko hari ka planche de rive keza k'icyatsi hakaba hakirimo n'umuriro ndetse hakaba ari n'amateguro ubona ko anahindurirwa korerwa amasuku uramutse narebye rwose ko ahangana nahigereye ku rugi urabona ko harimo na kaserire ni inzu nkeya zina zifite serire na puanye nahigereye kabisa ngira ngo murabona uyu ni umuyoboro w'amazi cyangwa se icyo bita robine hose nahigereye ibintu abantu bakunda kubeshya rimwe na rimwe bikagaragaza leta nabi sinzi wende impamvu yabyo ngira ngo urabona ko ni igipangu cyose ndimo ndagenda nkizenguruka igipangu cyose ndakizenguruka menya hanga hari mu gikoni ubu ngo noneho ngiye kwinjiramo n'imbere ndebe uko bimeze ntambwe harira hari n'ibishake byiza abana Hari bishake byiza cyane. Hari bishake byiza cyane nuko wenda ntabyemerewe ariko mbambiriye. Umva na cash power umuriro rwose urimo. Bivuze ngo haranatuwe za si byavuba. Urabona ko na cash power nakagizwe iki gihe. Urabona ko haratuwe abantu barimo barahuragura ibishyimbo aha ngaha rero akaba ariho kwa papa wa Gahunde Chaste ibi bishake mureba aha ngaha nibyo wabo wa Gahunde Chaste wita umu economiste kuri Twitter warajijisha abantu ibi bagira ngo ni umuntu umu economiste koko wakigoryi we waje ukitahira mu rugo kirira ibishake kubona byaneze urabona ibishake ni umushishe ngwino wiri ibishake wagesazewe nkuko nagiye mbibabwira nababwiye ko ndimo ndagenda iwabo wa Chaste Gahunde ubu ngubu wibereye mu Bufaransa ariko akaba akomeza gupostinga ku rukuta rwa Twitter avuga ko iwabo ngo leta yamaze kuwahirika ikahashyira hasi ubu ngubu ari amatongo ariko nza kuza kugenda nyoboza ndinda ngera iwabo mu rugo masanga se wabo na Chaste Gahunde ndagira ngo wenda muganirizeho gatoya atubwire koko niba ibyo bintu ari ukuri kuko ngiye ubwanjye ndabereka no mazu na mazu y'iwabo ariko noneho ibintu ngiye kwibariza umusaza arabibibwirira wenyine nyirubwite nibwo ntari n'umusarane waba warahirutswe byose arabidusobanura muze makuru yawo meza mbakwita ndese nitwa umbwiye neza Eliza Fani Chaste Gahunde niki cyawe Chaste Gahunde ni muhungu wacu
njewe nyine nitwe mwene neza zafani nka bamwe ne yuta mu kabari kabari washura ubute shira ubute wabona imana bona imana wase magunzu se magunzu wagahirwa gahirwa bikora abagabo bikora abagabo wa murari gukomeza gutyo ibindi bose baratuye muri murenge n'umurenge umwe na ni gisekuru aha ngaza akabari mu murenge wenda ku bantu dukurikira babashe kumenya ngo ni he turi umurenge akagari umudugudu ibintu byose aha ngaha turi iwawa wa gahunde Chaste ni mu murenge wa Mushubati mu kagari ka Cyarusera mu mudugudu wa Bivuma icyahoze ari cyahoze nyine ni muri mudugudu wa Bivuma hari kera hari gafumba kera hari gafumba nibyo nagenje nakubazaga sasa buze ngira hari hirya nabazaga ngo Chaste ntibamumenye ariko noneho baza kuza kumbwira ngo yitwaga dinamike ngo nibyo nibyo yitwaga dinamike ubwo gazira ka dinamike ze mwanga kuye banze kara gasurundu ariko ni nako yiganye primaire na secondaire neze Chaste yigeza atura mu hano se ubundi yabyirutse yiga ubwo ni ntambara yateye atari yarangije kwiga neza urumva ko kuva kiri umwana mbega ntago ahwigeza abino nyine yarigaga ariko yajyaga za hano nyine niho yabaga niho yabaga none koko se ko agenda avuga ku mbuga nkoranyambaga avuga ko ngi wabo ngo leta yasenye ndetse n'amasambu yabo ngikayagwatira ibyo ngibyo nawe urabyemeza oya ni ukubeshya anga haracyari wabo nta ni wabo rwose nta numu ninzu urabona iracyari nzima n'amasambu yabo nta wigeze yakoraho icyangombwa cy'ubutaka se wenda n'indi ugifite cyangwa ashobora kuba ari nyina n'ose ubutaka ko babufotoye nyina ari hano nyina ze wabahe aba imuhanga nyina bimuhanga none se ni iki wenda muze wabwira Chaste ku bintu agenda yandika ku mbuga nkoranyambaga abeshya ko leta yabanyaze njyewe icyo namubwira namubwira ko ibyo binyoma bye nta kintu bizamugezaho ko ibintu byo babo bihari na bene nyina ko bahari na nyina ko ahari kandi nanjye ndahari nyine ndi se wabo mu muryango ubu nabireberera nyine rwose ashati nuko hansanuza abonye atashoboye kugera ino yanyohereza amafaranga nkabikora ukabikora naho ubundi icyo ni ikinyoma gishaje ni urucabana rwose urakoze cyane muzereka rero mbe nkuretse nanjye mbe ntambagira hirya angaha hose urakoze cyane abakurikira Gasuku Media TV uri wa mungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wa mipaka icyogere mu nkuba umwami w'abagore ukore subscribe cyangwa se ubyihorere.